Nzwi, nzwu, nzwo, nzwa, nzwe. Skwi, skwu, skwo, skwa, skwe. Hwi, hu, ho, hwa, hwe. Nskwi, nskwu, nskwo, nskwa, nskwe. Tswi, tswu, tswo, tswa, tskwe. Ntwi, ntwu, ntwo, ntwa, ntwe. Ki, kyu, kyo, kya, kye. Nkwi, nku, nkwo, nkwa, nkwe. Pyi, pyu, pyo, pya, pye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibihekane 9 ugomba kuba uzi iyo wasoje umutwe wa 7 mu gitabo cy'umwaka wa 2. Ikaze kuri mwese. Niba utarakanda ahanditse subscribe, uyu ni wo mwanya wawe. Urakoze cyane. Reka rero twihuse mbabwire uko igihekane cya mbere cyandikwa. Nzwa, nzwa, nzwa. Igihekane nzwa kigizwe n'ingombajwi 3 arizo na, na za, na wa. Igihekane skwa kigizwe n'ingombajwi 2 arizo sa na wa. Igihekane hwa kigizwe n'ingombajwi 2 arizo ha na wa. Igihekane nskwa kigizwe n'ingombajwi 3 arizo na, na sa, na wa. Igihekane ntwa kigizwe n'ingombajwi 3 arizo na, na ta, na wa. Igihekane tya kigizwe n'ingombajwi 2 arizo ta na ya. Igihekane nkwa kigizwe n'ingombajwi 3 arizo na, na ka, na wa. Igihekane pya kigizwe n'ingombajwi 2 arizo pa na ya. Nyuma rero iyo tumaze kurebera hamwe ibi bihekane byose, duhita twiga gukora imigemo. Murabizi ko rero gukora imigemo ari ugufata igihekane twize tukacyongeraho inyajwi. Bityo nzwa iriho i dusoma nzwi, nzwa iriho u dusoma nzwu, nzwa iriho o dusoma nzwo, nzwa iriho a dusoma nzwa, nzwa iriho e dusoma nzwe. Igihekane cya kabiri skwa. Skwa iriho i dusoma skwi, skwa iriho u dusoma skwu, skwa iriho o dusoma skwo, skwa iriho a dusoma skwa, skwa iriho e dusoma skwe, hwa iriho i dusoma hwi, hwa iriho u dusoma hu, hwa iriho o dusoma ho, hwa iriho a dusoma hwa, hwa iriho e dusoma hwe. Nkwibutsa ko kuri u aho dusoma hu atari amagambo menshi dukunda kubona hifashishijwemo iki gihekane hwa, ndetse no kuri o ntabwo ari amagambo menshi dusangamo igihekane ho, ni make cyane rwose. Nskwa iriho i dusoma nskwi, nskwa iriho u dusoma nskwu, nskwa iriho o dusoma nskwo, nskwa iriho a dusoma nskwa, nskwa iriho e dusoma nskwe, tswa iriho i dusoma tswi, tswa iriho u dusoma tswu, tswa iriho o dusoma tswo, tswa iriho a dusoma tswa, tswa iriho e dusoma tswe. Ntwa iriho i dusoma ntwi. Ntwa iriho u dusoma ntwu. Ntwa iriho o dusoma ntwo. Ntwa iriho a dusoma ntwa. Ntwa iriho e dusoma ntwe. Reka tujye ku gihekane cya karindwi ari cyo tya. Tya iriho i dusoma tyi. Tya iriho u dusoma tyu. Tya iriho o dusoma tyo. Tya iriho a dusoma tya. Tya iriho e dusoma tye. Tujye ku gihekane cya munani twize uyu munsi cyitwa nkwa. Nkwa iriho i dusoma nkwi. Nkwa iriho u dusoma nku. Nkwa iriho o dusoma nko. Nkwa iriho e Nkwa iriho a dusoma nkwa. Nkwa iriho e dusoma nkwe. Nkakubwira ko atari amagambo menshi y'Ikinyarwanda twasangamo nku kubera ko bisomwa nka na na ka igihekane twize cyitwa nka. Ndetse na nko ntabwo tuyisanga kenshi mu Kinyarwanda kubera ko usanga bisomeka nk'igihekane nka nk'uko nari maze kubikubwira. Igihekane twize uyu munsi cya cyenda cyitwa pya. Pya iriho i dusoma pyi. Pya iriho u dusoma pyu. Pya iriho o dusoma pyo. Pya iriho a dusoma pya. Pya iriho e dusoma pye. Hanyuma rero uragerageza gufungura igitabo cyo mu mwaka wa kabiri kugira ngo ugende ureba buri gihekane twize uyu munsi. Ni ukuri biroroshye cyane, erega wabaye umuhanga. Ubu se koko kuvuga ibi bihekane byakunanira? Oya, wabaye umuhanga rwose. Reka ngusubiriremo gato ibi bihekane. Skwi, sku, sko, skwa, skwe. Hwi, hu, hwo, hwa, hwe. Nskwi, nsku, nsko, nskwa, nskwe. Tswi, tsku, tsko, tskwa, tskwe. Ntwi, ntwu, ntwo, ntwa, ntwe. Ryi, ryu, ryo, rya, rye. Nkwi, nku, nko, nkwa, nkwe. Pyi, pyu, pyo, pya, pye. Niba uri gushobora gusubiramo nkanjye, uri umuhanga rwose. Njye mwari kumwe, nitwa mwarimu mukunda cyane, Nsengimana Daniel. Nomero yanjye iri aho ngaho nimuyirebe. Kandi nshimira abantu batandukanye bagenda banyandikira bambwira ko ibi bihekane bibagirira umumaro. Erega gusoma no kwandika twese twabishobora. Ndashaka ko muba abahanga cyane. Mubyeyi, niba uri uruhande rw'umwana, gerageza kumusubiriramo kenshi gashoboka kugira ngo amenye ibi bihekane. Hari amagambo atandukanye ushobora kugenda ubona arimo ibi bihekane ndetse ukanashobora kubyandika unafatiye ku masomo twize mu bihekane byatambutse. Wakoze kunkurikira, ndagukunda cyane kandi ndakwifuriza ibyiza byinshi. Nkwifuriza kuba umuhanga. Nshimira abantu bari mu bihugu bitandukanye bagenda banyandikira, ibihugu byo muri East Africa muranyandikira nkababona, ndetse nabonye n'abari muri Canada banyandikira nkabibona, nabonye abantu bari muri Aziya munyandikira nkabibona, Australia mfiteyo abankurikira, muri Canada mfiteyo abankurikira, nabonye n'abandi bari muri Brazil munkurikira di. Ni ukuri mugira neza. Ndagira ngo rero iyi channel yanjye tuyishyigikire ikure neza. Murakoze cyane ndetse cyane. Imana ibarinde.